Chuti bakundwa ba Kristo dusangiye inzira y'umusaraba nongeye kubasuhuza nongeye kubifuriza ibihe byiza ko museka turabasuhuje abakurikira Golgotha Cross tubifuriza ishyano ihirwe mu byo mukora tubifuriza kumererwa neza tubifuriza ubuzima bwiza burimo Yesu burimo Uwiteka uyu munsi ndabona ari ibintu bidasanzwe kuri Golgotha Cross. Ntago mbatindira, ntago njya mu bintu byinshi ngo njye kubanyuza hirya no hino. Muri kubona abakobwa babicaye imbere, abakobwa babiri. Reka ne gutinda, reka ne kujya mu bintu byinshi byinshi nakabaye mbibabwira. Ariko ni abantu bakuru twicaye kuri ADPR Ruri, ahangaha Ruri nyine, tunararika n'abantu batajya batari bagera hano mu materaniro baze. Dufite ibyiza byinshi harimo n'ibi ngibi tugiye kubereka. Twakiriye rero aba bakobwa babiri, turagira ngo nikaze ariko nikaze. Murakoze. Kumbona mufite ubwoba, ka mikrofone kari tayari kari kwaka. Yes, turabasuhuje kandi noneho rero tubaye ikaze hano kuri Golgotha Cross. Murakoze. Amazina mutangire nyine mutwibwire. Ubu tutegereje nyine kumva kariba kabari ku mutima. Dufite amatsiko yo kumenya impamvu mwicaye muri studio za Golgotha Cross. Reka duhere kuri wowe ufite mikorofone. Ni karibu. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ufite Umugisha Emerita. Ndi umwana ushima Imana, nkunda kuririmba. Niyo mpamvu nicyangaha. Murakoze cyane. Okay, hereza na mugenzi wawe ntacyo. Ya, murakoze. Nanjye nitwa Munezero Dile, nkaba nshima Imana, nanjye mfite impano yo kuririmba, akaba ariyo mpamvu nicaye ahangaha. Murakoze. Kumbe mwese mufite impano yo kuririmba cyane. Muri abanyempano cyane. Muririmba indirimbo zimeze gute? Gospel ubwo ni batumva urwo rurimi. Ririmba indirimbo z'Imana muri rusange. Mwese nta n'umwe ujya uririmba igisope wapi? Nta n'umwe ujya uririmba n'uturirimbo tw'urukundo nyine za zindi zose mujya mwumva. Ni karibu rero, nimudusangize ku byo mufite. Ntabwo dutinda, ntabwo tujya mu bintu byinshi. Nimudusangize kuri iyo mpano. Ndabizi neza ko ariko se kutwibwira amazina gusa mu tubwire mwiga he, mwiga mu wakangahe, mwararangije mukora he, duha amakuru kugira ngo ababakurikiye babashe kubamenya biruseho. Okay, njye niga umwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye. Nibwo nyitangira segonderi. Mugenzi wawe ya, murakoze. Nanjye niga umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye ku kigo cyitwa ESPR Ruri, imyaka 16. Ni karibu rero. Ndakeka ko ubushize numvisha muririmba ahantu nabanyuzeho, numva muri kuririmba, numva ni sawa. Mvuga ni byiza, ntawabyihererana, mwabisangiza abakunzi ba Golgotha Cross, abakristo muri rusange, abakurikira Golgotha Cross, mwabibasangiza. Ndumva mwamugira akantu mudushyiriraho twumve. Mana nduburira amaso yanjye ku misozi, mbe gutabarwa kwanjye kwava he mubimbwire. Ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Nizemera ku ibirenge byawe biteguza, ikurinda nabwiwe unikira n'isinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso n'isinzira. Wow, ndumva ibintu ari sawa kabisa. Ndumva ko numva
ntihagire ababarangaza nta kibazo anose uko ari ku rusengero ari mu busitani bw'imana hano nta kibazo ibihari byose biba bisengeye ntaribi ndumva rero ndumva ari sawa ndumva ngewe ari sawa pe se nako ngako gusa oya dufite n'iyacu mbese dufite indirimbo yacu twande dufite n'izawariwazi turirimba nyine tubasubiramo kugira ngo impano yacu yaguke ukunda uwuhe muhanzi wowe Dorcas na Vestina naho mugenzi wawe uvugiye ibintu mwese mukunda Dorcas na Vestina undi muhanzi nkunda nkunda Israel Mbonyi cyane hari indirimbo yuzi ya ushyirireho twicaraga ku migezi y'ibaburoni tukarira twibutse iwacu imitima yacu yari yuzuye agahinda kuko nta mutabazi twari dufite ko muturezi imana bo okay ni sawa Israel Mbonyi nyine nawe abamenya ashobora no gukurikira iyi Golgotha Cross ashobora nayo kubakurikira turanamusuhuje hari ibyo aribyo byose ari buze kuza kubabona turanamusuhuje cyane ndetse ko muri iyi minsi ashobora kuba afite ibitaramo ariko ari buze kujya icyo nizeye nuko ari buze kubabona mwambwiye muti dukunda Vestina na Dorcas mubakundira iki bariya bakobwa Okay, nuko twabonye nabo baranyuze mu nzira ikomeye kugira ngo bagire ku rwego bagezeho. Turabakunda cyane. Mbese natwe dushaka gutera ikirenge mu cyabo. Bityo tugenda tubakurikirana. Mbese muri makeya natwe twifuza kuzagira aho bageze niyo mpamvu twabakunze cyane kubw'amajwi meza bafite kugira ngo natwe tubakurikirane. Mugenzi wawe nawe natubwire. Ya nanjye nkunda Dorcas na Vestina bitewe n'abana beza nabonye nyine duhuje turahuje baririmba gospel ibintu nyine bifuza inzozi zabo nanjye nizo mfite tu ya niyo mpamvu mbakunda cyane ubwo rero Emirene nawe murinda habi rwose niba murinda nawe habi nawe niba adukurikira nawe ubwo abone ko hari abafana cyangwa abakunzi bariya bakobwa ubwo namwe ariko se mumbwire intego yanyu mu kuririmba ubundi intego ni iyihe kuba uri umwana w'umukobwa umwana ukiri ku ishuri ariko ukaba ufite n'impano yo kuririmba uba wumva kuririmba mbega kubikora uza intego ni iyihe intego dufite ni ukuzamuka nyine mu bintu byerekeranye no kuririmba gospel ariko tutitaye ku byo kuririmba gusa n'ibyo mu ishuri nabyo tukabikurikirana ariko urebye ikinini kurusha ibindi ni nyine kuzamuka mu muziki cyane ubundi se niyi mpamvu muririmba indirimbo z'imana kandi numva amajwi yanyu wanaririmba ziriya zisanzwe nk'akaririmba k'urukundo buriya okay impamvu tukunda n'indirimbo z'imana nuko ari dukigikira mu bintu byose muri make rero twararebye dusanga tutaririmba indirimbo z'urukundo turi abana kandi dufite impano yo kuririmbira imana muri make natwe twifuza kuzamukira muri injyana yo kuririmba indirimbo z'imana kugira ngo tuzikuriremo mbese turebe ko ari nayo izadufasha kugira ngo natwe tuzamuke muri makeya nimumara gukura muzahita mwiririmbira indirimbo z'urukundo zisanzwe nimumara gusa naba imyaka oya mbega muri make nta gahunda mufite yo kuguma muri gospel oya tuzayigumamo cyane rwose kuko aho umwana akuriye ni n'ahasazira muri makeya natwe tuzaguma turirimbe gospel cyane kuko turayikunda hari indirimbo zanyu mufite se turayifite indirimbo zanyu mushobora kuba mwarakoze mu buryo wenda nko muri studio cyangwa se ahandi hantu hari indirimbo mufite mwakoze ku buryo ki twavuga ngo abashaka kureba indirimbo zanyu banyurana ya indirimbo turayifite ariko ntabwo twari twayikoresha muri studio kuko ntiturabona abaterankunga ari naho twahera dusaba abakunzi ba Golgotha Cross kugira ngo badushyigikire tubone ko indirimbo yacu twayijyana muri studio abadukunze bakanadukurikira bakanabona iyo ndirimbo indirimbo yo turayifite turayiririmba ariko imana nidufasha tuzanayijyana muri studio mbega bivuze ngo nta ndirimbo n'imwe mufite mwari mwakora ku buryo ki bw'amajwi cyangwa bw'amashusho
ibi bintu ariko nibwo mukiri kubitangira ba turimo kubitangira nubwo tukiri kujya muri umuziki nyine turacyari batoya nyine mu buryo bw'umuziki turacyakeneye abaterankunga kugira ngo tuzamuke muri no kwiga umuziki muri gukurikirana ibijyanye nawo kugira ngo murebe ko umuziki ko nabonye umuziki se wo hanze ahangasha ibintu muzabishobora Imana nidufasha tuzabishobora ibintu bisaba amafaranga bisaba ibiki byose ibintu muzabishobora byose ni Imana ese murakijijwe murakijijwe cyane murakijijwe koko ntabwo muri kubeshya gute turakijijwe cyambere cyo Imana turayiririmbira turayubaha turayikunda mbese cyakoze ntabeshye abantu bakurikira Gorogota Cross mwabyiyumviye yewe reka nongere mbahe n'undi mwanya mwongere mushyireho indi ndirimbo hari indirimbo mwavuze ngo indirimbo yacu numvishe muririmba indirimbo zisanzwe muririmba indirimbo z'abandi ariko muravuga muti dufite n'indirimbo yacu twahimbye ariko ntabwo turabona amikoro cyangwa se ngo tubone uburyo iyo ndirimbo twayijyana muri studio turagira ngo iyo ndirimbo muyiririmbire abakurikiye Gorogota Cross muri rusange abakunzi ba Gorogota Cross kugira ngo nabo ubwabo rega burya ibyiza birivugira uko tuvuga indirimbo nkabivuga gutya ngo ni nziza oya ntabwo nakomeza kubivuga gutya ahubwo namwe nimo mugerageze mu bihere nabo ubwabo barajajinga nabo ubwabo bari buze guhitamo bara nabo ubwabo bari buze kwandika na comment bababwira bati rwose gutya reka ni muduhe kuri mudusangize kuri iyo ndirimbo yanyu mufite mutari mwajyana muri studio Ni kuki turizwa n'uruvugo n'imivumo batuvuma ibyo byose tubisuzugure kuko bitazagera kuki Imana yatuvuzeho kuko bitazagera kuki Imana yatuvuzeho umubyeyi hana yahuye n'ikibazo mukeba we Penina aramukwena yibwiraga ko munda ya hana na mbuto z'ibyiza zavamo Imana ibitesha agaciro ubu hana ni mama Samweliyo ni kuki turizwa n'uruvugo n'imivumo batuvuma ibyo byose tubisuzugure kuko bitazagera kuki Imana yatuvuzeho kuko bitazagera kuki Imana yatuvuzeho Mana ni wowe umenye uko umuntu azabaho iyo afashijwe no gusenga Mana uramutabara ukamenya ikimukwiye akabaho nuko watabaye hana natwe tugomba kwizera ni kuki turizwa n'uruvugo n'imivumo ako kantu ngo simwa ugasubiremo twumve musubiremo ako simwa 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 mwami nikuti nikuti kanumva amajwi yanyu sahubwo ateye ubwora niko kanumva muri abanyempano muri abanyempano ku giti cyanjye rwose ntago nabura kubabwira ni coup de chapeau ntabwo nabura kubabwira ngo mukomereze aho ntabwo nabura kubabwira ngo mukomeze mukore mujye mbere rwose mukomeze mukomeze mutere imbere muzamuke nyine mu miririmbire ariko aho mugeze ni sawa ntabwo aho mugeze mpagaye ariko bibaye byiza n'ubundi mukomereze aho ngaho ndumva indirimbo yanyu ari nziza indirimbo yanyu ni sawa ku bantu bakurikira Gorogota Cross bamaze kumva iyi ndirimbo yanyu ni iki mwababwira
ikintu twababwira bakoze kudukurikirana turabasaba cyane nyine ngo bakomeze banadushyigikire tuzamure impano yacu kugira ngo mbese n'abandi bose bizabagaragarire Imana izabaha umugisha bari bubashyigikire gute sasa okay umuntu ashobora kugushyigikira mu buryo butandukanye ashobora kuvuga ati kubera uko nabonye ufite impano nakujyana muri studio nagukoreshereza indirimbo bitewe n'uko umuntu abitekereza turabasaba nk'ubufasha nyine ngo bakomeze badushyigikire tubeke impano yacu yazamuka nta nubwo mushaka inkunga y'amasengesho byose byose birafatanye kuko uzadufasha mu buryo busanzwe no mu masengesho azadufasha kugira ngo mbese tukomeze tuzamuke na mugenzi wawe natubwire wowe urabyumva gute ya nanjye nyine nta kindi navuga nuko dufasha bakadusengera kadutera inkunga uko bwe wende kare uko bwa tabana nabakunze nshora kujyana muri studio kandi kiri navuga nkurikije kuri indirimbo iravuga ngo ese ni kuki turizwa n'imivugo n'uruvugo n'imivumo ese haraba mu hari umuntu ufite impano abantu bakagenda bamucinege kakubwira ati ndo ubona wagera ya fata umwanzuro uvuga ati ibyo byose tubisiga inyuma ahubwo dukora iki Imana ishaka noneho niho inspiration yavuye wewe ya cyane ako muvi ndimo oya mupfana iki nacyo mese ubwo kugira ngo inspiration ibazemo gutyo byatumye nyine byavuye nimutubwireho gatoya mudusangize ahantu byavuye kugira ngo okay ahantu ibyo bintu byavuye mbese nk'ubu ngubu twagiye ku mateleviziyo atandukanye ngo badufashe batuzamurire Imana nyuma aho abanyamakuru bakajya batubwira ati mbese muracyara abana mumaze mujye muri studio tukareba kuko mbese nta amafaranga tuzajya tujyana muri studio ntahantu turakora ubwo bushobozi turatekereza turavuga ati guhaye ni ukubera icyundi turi kwizwa n'ibi byose batubwira turavuga ati okay reka dutekereze kuko Imana yatubuze kuko ifite igambiriye kuzadukorera reka dukomeze dushikame twizere turebe ko hari aho twagera kubw'inkunga y'Imana kandi turabizi neza ko bizasohora wamubonye indirimbo gutyo indirimbo twayanditse bitewe muri n'abahanga urumva ko abantu batigeze babajyana muri iyo studio cyangwa ngo babahe ubufasha runaka babakoreye akantu kazima sisaba ntibabahaye indirimbo nziza cyane rwose ahubwo tubwire abantu be bongere babatenguye ntibagire ikintu babafasha kugira ngo umubone indi ndirimbo oya n'indi ndirimbo twayibona twayandika pe ikinyine nibadufashe mbese batuzamure Imana izaba umugisha se mwahuye gute ko nge nabaje muvi ndimwe wapi muragira icyo mupfana terekada mwahuye gute ahantu twahuriye twiga ku kigo kimwe twarawe dusanga twese duhuje impano mbese turavuga ati reka twisungane tumere nk'abavandimwe mu buryo bwa kristo dufatanye muri iyo muziki turebe ko ari ahantu twagera bituma rero nyine duhuza ku ishuri nta bandi bantu bigeze baba joininga cyangwa se babegera kugira ngo mufatikanye okay bitewe n'uko tukiri ku rwego rwo hasi ntabwo bari kutwegeraho ubwo nabo basaga nk'abashaka kuduca intege kati nimugarukira mbese turavuga ati reka dukomeze tuzamuke twihurize hamwe abishyize hamwe Imana irabasanga tuzamukira muri uwo mujya nuko twageze ahangaha kugira ngo mpure namwe kugira ngo tutegurire gahunda yo kuba mwagira icyo mubwira abakurikira ku Rogota Cross byafashe ibintu byafashe umwanya bya kubera iki mwashatse ku message yanyu cyangwa se kubera iki mwashatse kwigaragaza kuri kubera iki mwashatse ko binyura hano kuri Rogota Cross okay twarebye dusanga mbese abantu tugiye guhura nabo cyangwa se tushaka kugira ngo tugezeho ubutumwa bwacu ni abakozi b'Imana hari ubwo baduha inkunga y'amasengesho se cyangwa bakadufasha turavuga ati muri urwo rwego reka mbese tubasange turebe ko hari ikintu badufasha batuzamura ako muri makeya murumva dukurikirwa n'abantu b'ingeri zose sibyo dukurikirwa n'abantu benshi bo ku isi batandukanye ari n'abatumva n'ikinyarwanda ariko baratranslatinga bakabibona mu rurimi bashaka muri makeya babafasha iki
urumva nkamwe muri kuvuga muti dushaka kujya muri studio gukora indirimbo muri gushaka gukora umuziki ese babafasha iki byo naba bakurikiye bamenye ngo aba bantu bakeneye iki kugira ngo tureke impano yabo ya babafasha iki cyambere ngiye ku giti cyanze nagira ngo badufashe badusengere impano yacu ikomeze yaguke ko turacyara abana ibi turirimba ni ibyacu ku giti cyacu tuzagenda tumenya n'ubundi bumenyi mu kuririmba tuzamuke noneho banadufashe batujyane muri studio badukorere indirimbo yacu mbese igihe hanze ubutumwa burimo bugira abandi bantu bufashe ega muri make y'umuntu udukurikiye akaza kumva indirimbo akaza kugira akaba yumva ibintu muri gukora byamutusha ku mutima abafashe gute yanjye uko mbyumva ushobora kumva iyi ndirimbo ukumva urayikunze ya ufite amikoro wa Tiana Studio kuko nago twanditse indirimbo bihera aho ngaho muri studio cyane kuki tagetaru kuki numva mushaka kujya muri studio cyane ya imaho ushaka kujya muri studio turajya ngo iyi ndirimbo twanditse ikore ku mitima y'abandi bantu basanga bashaka gucika intege abantu bose bayumve kandi twizeye kuko imu butumwa bwinshi umuntu wese uri mu rugendo nago yabura ibicanege mu nzira turagira ngo ahari hose areke kurizwa n'urwo ruvugo areke kurizwa n'ibyo bicanege akomeze mu nzira arimo cyane cyane turagira ngo tujye muri studio indirimbo ikomeze yamamara ahantu hose uyumva wese umufashe ni mbega babasengere babaye inkunga y'amasengesho ariko banabafashe kujya muri studio murumva kwinjira mu muziki ni kimwe reka twimagine ko cyadutekereze ko wenda hari icyakozwe yisaha mukaba muri abantu mugiye kujya muri studio impamvu ni iyihe mbega muri make impamvu ushaka kwinjira urumva impamvu nyine kuko baza gutya hari abantu bajya muri uyu muziki kubera impamvu y'amafaranga bakopeze hari n'abajya muri uyu muziki bashaka gukorera Imana hari n'abajya mu muziki bafite indi purpose cyangwa indi ntego muri uwo muziki bashaka gukora nkamwe ku giti cyanyu mushaka twebwe intego yacu dufite ni gukorera Imana ni kwamamaza izina ry'Imana mu batuye isi bose ya ndakeka rero ibyo gusa bikazabamarira iki rero ya kwamamaza ijambo ry'Imana nago muntu nyine yamaze ijambo ry'Imana wenda hari abashobora kubona akavuga ati suri yaba kagufeka ariko ufite wateganyirijwe mu ijuru Imana nyine kuko wakoze ibikorwa byiza warayikoreye ibifite icyo yaguteganyirije hari abari budukurikire bafite impano nabo bafite impano nk'iyanyu cyangwa impano zitandukanye kuririmba impano ni nyinshi ariko bangana namwe bari mu myaka yanyu mugira ikintu mubabwira mugira ubutumwa mubagenera ya ubutumwa nababwira nibareke gucika intege bakomeze mbese nabo Imana nibishaka bazagira ahantu bagera ko natwe byo nyine kugira ngo tube twagize angaha byadutwaye umwanya muremure byadutwaye gusenga cyane nabo nibashyira imbere Imana basenge bizabafasha kandi bazagira ku nzuzi zabo wowe urabyumva gute ya njye ukuntu mbyumva rero hari nk'aba ababyeyi bajya baca intege abana babo ukumva umwana arashaka kujya muri music ariko umubyeyi akavuga ati uriya najya muri music azabikirana n'iki ya nyine Imana byose ibi birimo sibyo icyo Imana yakugeneye aba ari icyo rero ndasaba n'ababyeyi kureka guca abana babo intege kugira ngo bumve ko bagomba gukora icyo Imana yabageneye icyo impano yabo bayiteze imbere mu by'ukuri bayiteze imbere impano yabo ndumva ari sawa reka ngire ibibazo mbabaza mujya mukurikirana nyine umuziki bisanzwe umuziki mwambwiye ngo mukunda Vestina na Dorcas undi ati mukunda Israel Mbonyi abandi ati mukunda Israel Mbonyi nimumbwire muri abo babiri duhite monde muri Vestina na Dorcas cyangwa Israel Mbonyi ya sewese ko tubakunda cyane wese turabakunda cyane wese ahitamo uwe n'undahitemo uwe mwese murabakunda cyane iyi aya nimuhitemo umwe
Bahita monde. Nari wi Dorcas na Vestine. Dorcas. Kubera ko harya ngo niwe ngo mufatiraho urugero. Bo, okay, ntacyo ndabishimye. Vestina na Dorcas niwe bantu muhisemo. Bafite indirimbo zinga. Nicenda baby niba tari ako nicenda agati y'umunani nicenda agati y'umunani nicenda ya mbere ibuye aya uko zikurikirana mwe mikrofone ya mbere ni nahawe ijambo ya kabiri Adonai ya gatatu papa ya kane ibuye ya gatanu semagarara ya gatandatu ya gatandatu ni Sibayari ya karindwi ni ya karindwi ni iriya ndirimbo inuza niyo basoye bwa mbere iriya nzakomora ya munani isaha ya cyenda umutaka ayindi ikurikiye yonyo aya mutaka niyo yasohotse vo nabo ubwabo bakurikira Gorogota Cross nimugira ubutumwa mubagenera Vestina na Dorcas mugira ikintu mubabwira okay ubutumwa gye kugitishanye ni kumva nabagezaho n'abantu bazamutse bibagoye turabifurizaho kugira ngo nabo badufashe natwe tuzamuke mbese tugere ikirenge mu cyabo ya ikintu na Sara Dorcas na Vestina ni nk'ibyo mugenzi wanjye yavuze nabo baciye nko mu nzira twanyuzemo mbese ni bo dufatiraho urugero badufasha rero uko bashoboye kose turi abana bagenzi babo bakakora uko bashoboye kugira ngo natwe tuzamuke kugera hamwe mugere ikirenge mu cyabo unamvise sabye muzi no kuririmba ese nta yindi ndirimbo mwigeze muhimba yanyu ku giti cyanyu ere ndirimbo turimo kuyitunganya ubu ngubu nagira atungana neza ariko ni muyitunganya muzayigeza ku bakurikira Gorogota Cross cyane Vestina na Dorcas nabo ibyo aribyo byose nabo bashobora gukurikirana iki kiganiro tugiranye nabo ibyo aribyo byose ndabizi neza ko bazatera akantu bagira icyo batubwira kugira ngo natwe tubagezeho tujye mu muziki usanzwe mu muziki usanzwe hari abahanzi muzi turi kwivugira ku muziki gusa muri rusange mu muziki usanzwe hari abahanzi muzi hari indirimbo muzi hari abo mukunda hari ya njyewe mu muziki usanzwe nkunda umuhanzi witwa Bwiza Bwiza namukunda cyane umukundira iki ya Bwiza nyine ni umukobwa mwiza aririmba neza aritonda mbese ya hari indirimbo yuzi cyane ndayizi uwo Bwiza nta n'uwonzi niko uwo Bwiza njye anara niko mbwira hari indirimbo yuzi cyane wayiririmba se nakoma n'umuziki wanyu nakugira niko ko numva muri kujya muri gospel muri kujya ya nyine ko mbona nta hantu umufashe ku buryo oya twe gospel tuyikomeyeho pe ariko nyine wavuze mu muziki usanga cyangwa se impamvu mwibanze kuri gospel nuko muri kunyura kuri TV oya imana kuri TV imana TV oya twebwe oya gospel niyo dushyizeho umutima pe gusa nyine wavuze mu muziki usanga nafashe nkaho bikubiye muri byose nta n'icyaha gukurikirana n'umuziki usanzwe da ntarubanza mugenzi wawe nawe natubwire ngiye nkunda Aline Gahongayire aririmba gospel nawe turi kuvuga mu bataririmba gospel mu bantu
baririmba mu bahanzi baririmba bisanzwe ngiye nkunda andi bumuntu hari indirimbo yuzi hari indirimbo yuzi mbese ndazumva ariko sindazifate neza ko nkurikije ukuntu aririmba ijwi rye ndarikunda cyane niyo mpamvu rero namukuze n'indirimbo ze nzazimenya abo bantu rero nabo ni abakristo buriya nabo barasenga bashobora kuba badasengera wenda muri ADPR cyangwa ariko nabo barasenga ibyo aribyo byose nabo barasenga nabo barakijijwe mwababwira iki bo kuko nabo ubwabo nkawe wabwira iki andiba umuntu kuko nabo uko byagenda kose barasenga bakurikirana ibyigisho binyura kuri Golgotha Cross bakurikirana byinshi nabo ni abakristo bitewe n'idini ryabo basengeramo bahisemo nkawe andiba umuntu wamubwira iki ya nabwira jyewe icyo mwifuzaho umuntu wazamutse yadufashe undi muhanzi nabonye nanone nakunze cyane nifuza kuko mwize n'amaso nawe namwinginga kapfashe umuhanzi yitwa Ishimwe Joshua ndamukunda cyane ariko we Ishimwe Joshua ejo bundi ntiyari ari hano yari ari nyine Ishimwe Joshua ntago ejo bundi ubushize yari ari hano kuri ADPR ruri yari ahari ntiwamubonye naramubonye naraganiye se mwaravuganye iya twaravuganye arambwira mbese ngazabyiga badufashe mu kubitubwira nyine urabizi abantu babanze bafite akazi kenshi wasanga yarabyibagiye ko nawe ifite ubushobozi bwo kumwigezaho nyine nta kindi nari gukora gusa ahari hose nakurikirana kino kiganiro azatekereze ko muzikana cyane kandi amaso nyamuhanze muri gospel wowe harya wowe wambwiye ngo ni ngiyeho ndabwiza bwiza nawe nubwo aririmba ziriya ndirimbo zisanzwe zasekira ariko n'umukristo afite nawe ahasengera niyo yaba ari umwisilamu ariko ajya akurikirana nawe ajya agerageza gukurikirana izi gahunda za ziri ku z'imana nawe n'umukristo nawe arasenga uko byagenda kose wowe wamubwira iki ya icyo nabwira bwiza nk'umuntu nkunda cyane w'umuhanzi ya nawe nacyo nabwira uretse kudufasha akatuzamura muri gospel yacu tukazamura imana yacu akabafasha nyine gutese nawe kandi akaba arabafasha gute nawe urabona ni umuntu nyine utaba muri iyi industry ya gospel afite indi industry abamo we arabafasha guturumva ya we ya yewe nuwe n'umutima we ukunda nyine ashobora kureba kuri iki kiganiro akatubona n'abakunzi we ashobora kuvuga ati njyewe aba bana rwose nabajyana studio nabakorera indirimbo yabo niba yaba yayumvishe ashobora kuyizirikanaho kumva arayikunze akavuga ati njyewe iriya ndirimbo ngomba kujyana studio ako hari studio mwigeze mujyamo n'umunsi warimwe ubundi iyo bavuze studio hari studio nimwe mwigeze mujyamo ariko ngo mwagiye ngo kuri B plus TV mwagiye kuri TV B plus ishami rya BTN okay bo nta kintu bigeze babafasha se nta kintu bigeze bababwira ya kuri B plus rero twagiyeyo tugaragaza impano yacu baradukunda cyane umumama ukoraho atubwira ati njyewe rwose nemeye kubabera manager ariko nyine gusa nyuma yaho yaje kutubwira ati kontra yari yarasinye yararangiye nyine aratubwira ati basi wenda ninongera gusinya indi kontra nzababwira rero twarategereje turaheba dushakisha ubundi buryo bwose yarategereje murahe yese hari abakristo bahangaha kuri ADPR ruri ari naho turi tunararika abantu batari ba abantu bo hafi batajya baza gusengera hano tugira amateraniro meza tugira gahunda mbega nge ndabwira umuntu utari wagera ahangaha kuri ADPR kugira ngo aze nibura arebe gahunda zacu sinzi mwabibonye biba ari sawa cyane hari abakristo rero bahangaha kuri ADPR ruri n'ubundi bakurikirana Golgotha Cross ari aba nibo nabo hafi ahangaha nabo hafi kuri nakuri paruwase nimugira nabo icyo mubabwira urumva twagiye tujya muri bariya abantu bari muri industry bisanzwe bari mu bintu runaka bafite icyo bakora
kijyanye n'icyo namwe n'impano yanyu kijyanye n'icyo namwe muri gukora nimugira ikintu mubwira mbega abakurikira Gogota Cross ariko batuye hafi yaho namwe mutuye ndakeka mutuye muri Ruri nimugire ikintu mu abatazi Ruri ni Ruri mu Gakenye sibyo mu majyaruguru sibyo hari abadukurikirana rero ba ariko batuye hafi ahangaha mugire icyo ikintu mubabwira mugire icyo mubabwira mubabwire mugire icyo mubamenyesha nabo ko twagiye twibanda ku bantu bo hanze abantu bari muri industry runaka nabo nimugire ikintu mubabwira nk'ababyeyi banyu nk'abavandimwe inshuti barumuna banyu bakuru banyu mugire ikinamwe ikintu mubabwira turabakunda cyane nyine nabo barabibona ikiganiro twagikoze kugira ngo nabo bakibone nibakishimira ubutumwa bukirimo yabaheraho badufasha bakadusengera bakatuzamura cyane cyane inkunga tubasaba n'iy'amasengesho gusa turabazirikana cyane kandi turabakunda cyane na mugenzi wawe nawe nagira icyo icyo nababwira rero kuri njyewe ni nyine kudufasha aho nyine ubundi niyo ubona umuntu akora ikintu akamubwira ati courage umuntu agira imbaraga zo gukora iki kintu cyo nabasaba nyine bajye bareka guca intege abantu ahubwo bababwira ati courage mukomereze aho ibintu byanyu ni byiza ya kandi banadusengera nyine tayari okay abakristo basengera kuri ADEPR ruri muri rusange abakristo bwo kuri ADEPR ruri ubwo twabwiraga abantu ba muri ruri muri rusange reka tugira ubutumwa tugenera abakristo nabo tugira icyo tubabwira abakristo basengera hano kuri ADEPR ruri ya ndabashimira nabo kuko ibi byose kuba twabigezeho ni uruhare rwabo badufasha mu masengesho yabo bajye badushyiramo kandi banadufasha mu muziki wacu byo dukora byose majwi yacu badufasha kuyagorora neza ndakeka ari iki na mugenzi we nta kintu nababwira mbese turabakunda cyane uru ruhare rwabo bari buze gutanga umwanya wabo badukurikira baraba nabo badukunze kandi ndabizi neza ko iki kiganiro kiri buze kubafasha muri rusange rero turabakunda cyane nabo n'abakozi meze baduhe inkunga y'amasengesho badufashe muri makeya Imana izabaha umugisha ikintu mwasaba ababyeyi banyu nabo barakurikirana Gorogota Cross ababyeyi bacu turabasaba nyine kugira ngo nabo badutere inkunga tuzamuke tumaze turebe ko twakwigira hejuru mu muziki muri gospel mu bwenge mbese nibadufashe cyane nawe Imana izabaha umugisha ya ndirimbo yanyu yitwa ngo iki hari yitwa ni kuki ni kuki reka bo ni karibu no tugiye gusoza ikiganiro twagiranye ndabashimiye mbashimiye buryo kituganiye ariko ahangaha n'ubundi kuba mwageze n'ubutaha muzaza twongere tuganire tugire ibyo tubwira abakurikira Gorogota Cross kuko wenda intumbero y'uko nguko hari indirimbo yanyu mwashakaga gutangiza kumwe mbega mu mwaka n'inkunga kugira ngo bashyigikire murebe ko ari ukuntu byagenda ikintu nakwizeza abakurikira Gorogota Cross ni uko iyo ndirimbo mu gihe kitari kinini iyo ndirimbo izasohoka njye nangiye kubyizera njye ndabyizeye ko iyo ndirimbo yanyu izasohoka njye ndabyizeye namwe mumfashe kwizera n'abadukurikiye badufashe kwizera badufashe babahe inkunga ariko wagira iyo nkunga yanyuza he wagira iyo nkunga arabagana gute arabakura gukorega abantu badukurikira ntago ari abo hafi hano cyangwa se abashobora kuba babazi gusa hari umuntu uri rwota amasimba ushobora abigenze gute urabibona nibwo turi kuzamuka turabana ntituratunga amatelefoni ngo turabana nimero zacu ariko umuntu washaka nyine kubafasha yabigenza gute yabinyuza he byagenda bite mbese urabyumva kuko ntabwo turazamuka cyane
ngo umuntu dushatse yatubonera kuri telefone yacu bidasaba nko guhamagara telefone z'ababyeyi bacu kugira ngo tuvugane nawo ako gusa bidatinze vuba turizera ko tuzaba twabonye aho umuntu yadushakira kugeza isaha ntago birakunda umuntu ushaka kugira icyo yavugana namwe aze kunkurikira yanyandikira kuri Instagram yanjye feed acoustic ankurikirane yanyuze ubutumwa aho ngaho nabubagezaho ndakeka ntimwonyize yes umuntu rero ushobora kugira ikintu yakora yajya kuri Instagram yanjye feed acoustic iyo ka ni ka y'inyarwanda ntago ari ca ntabwo ari se ni a acoustic uko bisanzwe byandikwa ariko kane ka y'inyarwanda ka isanzwe itari se ubwo babyumvise kiko muri make babyumvise bankurikira banyandikira none nange ubutumwa bwanyu nkabubagezaho ndagira ngo dusoze rero ariko haramutse hari ikindi kintu mwumva tutavuze tutaganiye mushaka ko ni karibu ngiye icyifuzo iki njya kuganira icyifuzo cyane ku giti cyanjye ndagira ngo nawe nyine nk'umunyamakuru uramutse uduje n'umuhanzi witwa Ishimwe Joshua ahari hose nakurikirana kino kiganiro ajye azirikana rwose ko tumutekerezaho isaha ku isaha pe mbese abyumve ko tumuhanze amaso ni nacyo wanasorezaho ndikumva aricyo nasorezaho saba n'abakristu muri rusange kudiha inkunga hereza mikorofone hata tubwire wowe bimeze bite tubwire ikindi kintu wumva ushaka kuba warenzaho wavuga tubwire ubundi dusoze ndasaba abakurikiye ikiganiro bose kudutera inkunga y'amasengesho bakadufata uko bashoboye kose bakitanga kandi ndashimira nawe wadufashije kugira ngo tugere hano nawe dukurikiye bose ndabashimiye Imana ibahe umugisha amen amen reka mbabwire abadukurikiye turagira ngo tubamenyeshe ko ni kuki iyo ndirimbo yanyu mu minsi mike y'abazayibona njye ndabyizeye natangiye kubyizera mu minsi mike y'abazayibona nimudusengere ubundi dutahe tugende soze ikiganiro tuzasubira n'ubutaha hano ni karibu nimushaka kugira ikindi mubwira inshuti zanyu abakurikira Gorogota Cross ni karibu abanyempano muzaze mwisanga rwose twongere tugire icyo tubabwira mudufashe rero mudusengere ubundi dusoze n'isengesho ubundi tugenda Uwiteka Mana turagushimiye kuko Imana ishobora byose ubanye natwe turinda iminsi yose yatambutse icyubahiro n'ikibi cyawe tumaze guca bugufi imbere y'ubwiza bwawe ngo ubane natwe tweze numara kutweza uduhe umugisha wawe ubane natwe ushyigikire impano yacu ushyigikire buri umwe wese watanze umwanya we akakurikirana kino kiganiro uhe umugisha buri umwe wese watanze umwanya we kugira ngo adukurikirane kandi Mana ufashe abadukurikira kudufashisha inkunga y'amasengesho no kudufasha kandi natwe ukomeze ushyigikire impano yacu yaguke mu buryo bwose kandi twizeye ko uzabana natwe mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Amen.